uriya munoteri wateyeho iyo kashe yiwe ngira ngo hariho kashe zigera kuri 3. yego n'eshatu uriya munoteri wateye iriya kashe yiwe nta kuntu yari gutera iyo kashe nyir'ubwite atari uhibereye ko niba warabaye Miss Rwanda 2017 kesi kabigara 2022 wenda ikaba bivugwa yuko na 2017 ibyo bintu byabayeho cya 2018 2021 ibyo bintu byabayeho bivuze ngo nawe ushobora kugaruka uri mu bafatanyacyaha. Prince Kid ashobora kuba yarasambanyije aba Miss bose bagiye baba ba Miss Rwanda ngo twahita tugira kandi kibazo k'amatsiko ngo byaba bivuze yuko nta mu Miss kwa dufite wisugi nibyo Tesi Jori ngo buriya ngo reka mvuge ngo afite trauma ngo kujyana watware Miss Rwanda ngo nuko nguko byagenze ngo nacyo gituma nyine yumva atazanashaka n'umugabo ngo kugira ngo bazafate Prince Kid why not ibyo bintu yabibitse guhera 2016 akaba bigaruye muri 2022 ari no gushyira abandi mu politike yo kugira ngo bagire gute bavuge yuko bagira gute babishyira Prince Kid mbere yuko afatwa hari ibimenyetso byerekanaga yuko kuko ibyo bintu yabikoze ntago iki ngiki cyari cyo gihe kiza kugira ngo Uwerisa ajye kwitura Prince Kid wamuhaye amata. Ba Miss bose bo bagiye baza bose kuva igihe Rwanda Inspiration Backup yafatiraga Miss Rwanda byanga bikunda bose bazakorerwaho iperereza. Ntago iki cyari cyo gihe kiza cyo kuba Iradukunda Elisa yarwanira umugabo we ishyaka. Bakoze ikosa kuko bakagombye kuba barakomeje gukurikirana ngo Miss Rwanda itegurwa gute bimeze gute nyine buri kantu kose bakakagira mu ruhare ariko barabifashe babihereza bikorera bavugaga yuko Miss Rwanda itwarwa n'umwana ufite umuryango ukize bagatanga ruswa y'amafaranga. None kugeza ubu ngubu ruswa y'amafaranga ntabwo ari iri kuvugwa hari kuvugwa ruswa y'igitsina. Abantu bose babaye aba Miss ndabanenga cyane kandi mbabwira yuko ibintu bakoze atari byo. Mu bintu byatumye wenda RIB yinjira muri iki kibazo cyane ikajyamo in deep nuko bimwe mu bihembo cyangwa se bimwe mu bintu Miss Muheto yari yemerewe ntabwo byinshi yigeze abihabwa. Hari imodoka ntarayihabwa ubwo hari n'ibindi. Umuntu utegura irushanwa mu rugo iwe gute ngiye nshobora kuguhamagara wenda hari gahunda dufitanye ijyanye n'akazi kakubwira ngo nsange mu rugo ukaza ubu jya hehe. Hari bamwe mu ba Miss bari bemeye kuza muri space kuri Twitter bagatanga ubuhamya bakavuga ngo ibintu byagenze gutya na gutya bimeze gutya na gutya ngiye byagenze gutya na gutya. Ariko space mu gihe yakabaye nka 2:30 mu masaa moya batangira kwandikira bari gutegura space barababwira ngo iwacu batubujije ngo twaturi kwica iperereza. Yes nibyo birashoboka cyane yuko mwasaba mugafungirwa hamwe uri umugore n'umugabo mwarasezeranye ariko babahereza n'icyumba bakagira ibyo bakora. Prince Kid ngo yamaraga gusambanya abo ba Miss akaba yabahereza abandi bantu cyase akabajyana no hanze akabatanga no hanze. Wa muntu wa nyuma uwo mukobwa wamusambanyije nawe bizamugeraho. Niba Prince Kid atari nawe wamubanzaga wenda akabanzwa n'undi muntu ukomeye kurenzaho na wa muntu bizamugeraho. Niba Elisa iwabo bari barafashe irembo bikaba binavuga yuko yari atwituretse yuko nyina yabihakanye. Prince Kid kuba yari yarafashe irembo birashoboka cyane yuko biri mu bintu bishobora kuba byatuma noneho ntago niba umuntu wenda n'urugero yagusambanyije kugira ngo aguhereze ikamba runaka ntago wajya hara kuri social media ngo uvuge ngo ibyo bintu byabayeho. Mwanze mutekereze kabiri ubanze utekereze niba umuntu agupromisinze ikintu why not atagipromisinze abandi. Ese nuramuka umuhaye umugani iyo happiness ngo ndarahira nukura abavandimwe banjye mbabure guys shama ngo ndarahira nukura abavandimwe banjye mbabure ngo nzakurwanira ishyaka ngo ari kumpe happiness. Igihe cyashize ari amajwi acecetse bari mu biki ayahe majwi ari amajwi afite iminota 16 n'amasegonda ngerego 12 hari iminota ijya kurenga nk'ibiri irimo batavuga habayemo iki se nyuma yuko Muheta avuga ngo good night ntago tukizi. So abakobwa nubwo mukunda ubuzima bworoshye nubwo mwumva yuko ibintu byose mwabigeraho mu buryo bworoshye cyangwa se mu buryo buri hafi yanyu cyane nabagira inama yuko mukomere ku mutungo wanyu Imana yabahaye. Umva yuko ibyo bintu azabireka ni muramuka mubanye gute se ko nge sidapfa hapfa nyirayo. Ubu ngubu tuvugana muri no minsi nk'itatu ishize cyangwa ine bamuriki niwe wari uri kuri social media sibyo abantu bamusabira imbabazi abandi bagira gute bamucira. So urumva rero kugeza umunsi wa none bamuhora icyari bagiranye tugiye kujya noneho kuri nde kuri Elisa bamuhora icyaraje wamazeho igihe gito y'iminsi 3 cyangwa ine haje Elisa ubejo tuzajya kumva twumve haje ikintu none se Gasaro
TV. Abakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze umurere mu mande zose z'isi, ndabasuje cyane abari mu Rwanda, East Africa n'abari muri diaspora, ndabakunda cyane nkuko namwe mutwereka urukundo umunsi kundi, ndetse mbabwira ngo comment zanyu ni ingenzi umunsi ku wundi. Uyu munsi tukwe n'umusore agiye gutangira twibwira amazina ye, tubahaye ikaze. Rakoze. Amazina nitwa Methode. Irindi ntago Methode ari izina. Yazina ryanjye uragira ngo ndivuge ko iyo umuntu avuze ngo nitwa runaka ubundi ugomba kuvuga amazina yose niswe n'ababyeyi. Nitwa Mutokambare Methode. Sinese kubera iki izina ryawe utari proud yaryo. Wavuye kure? Navuye kure. Urumva atari byiza kuba wava kure uyu munsi ukaba ufite ahandi ugeze? Biba ari byiza nanone, ntago ndi proud yaryo. Ariko hari n'igihe abantu ndibabwira nyine ntibanemere ko ari iryanjye, rimwe na rimwe nkabanza kwerekana n'indangamuntu. Kugira ngo ni rirerire, ngo ntago rinkwiriye, simbizi. Ntago nzi ko izina rikwira umuntu. Nanjye nagiye kubaza ati kweri ukiga kwa kundi twandikaga ku makayi amazina. Ewana ubanza izina ryawe ritarafirwa. Ntago ryajyaga ririya kayi. Papa yakubwiye ngo iki? Ntago nagize amahirwe yo kumubona papa. Sorry. Navutse nsanga ari mama ndi kumwe nawe wenyine. Niwe wandeze, kamvuge ngo ni nawe wanyise n'amazina. Ugerageje kumubaza yakubwiye ko ari ukubera ihe mpamvu yakwise iryo zina? Actually navutse 94 muri genocide. So rero twahungiye muri Tanzania. Urumva ngo mu kugenda turimo guhunga nyine ngo yagiye asimbuka imijugujugu myinshi, ubwo ninjye nako yayisimbukaga. Yego. Bashaka ngo kumubaga ngo bankuremo bagire gute. Rero tugeze nyine muri Tanzania nibwo navutse. Tugeze muri Tanzania nibwo navutse mu kwa gatanu. Yego. Rero numva ngo navutse ndi umwana mwiza cyane. Abaswahili ngo nibo banyise nyine amazina bampayo ngayo. Yego. Wafuye byo rati Imana yarakoze. Imana yarakoze, tuba dufite buri amashimwe menshi. Ni ukuri. Ngoro umeze neza? Meze neza, we biteze? Meze neza. Ndabona warabyibushye. Ntago nari kuguhereza. Sha narabyibushye nyine. Bajya bavuga ngo body is elastic. Tunayirukana? Ni kera. Ni kera. Twahirukanaga kera cyane kabisa. Mwaka Imana ishimwe ko duhuye muri 2022 twese dumeka umwuka w'abazima. Cyane ni ibintu byo gushimira Imana, burya hari ibintu byinshi Imana ijya idukorera. Ariko nitwibuke kwishima. Iyo uryamye ukabyuka umeze neza uhumeka, biba bikwiye kuvuga ngo Mana ushimwe mbere yuko unatera ikirenge cyawe hasi uva ku gitanda. Ugati Mana ushimwe ko wandinze muri iri joro, ko haba hari benshi baba babashe kurangiza iryo joro bapfuye kandi mu ngana utanarusha gukiranuka, ariko just nyine Imana ishimwe yuko twongeye guhura twese tukiri bazima. Yego. Urakoze cyane. Hanyuma uno munsi nabonye post navuga ngo niwe umuntu wa mbere nayibonanye. Ndetse urabizi ko nakubajije ati shuwa, urambwira uti shuwa cyane. Nahise ngo hano ibimenyetso ariko hano ibimenyetso byitabwa muri yombi ya Miss Rwanda 2017 ariwe Elisa Iradukunda. Yego. Biriya bintu ubundi wabyakiriye gute? Ndakeka wabipostinze mu bantu ba mbere. Ngira ngo ni saga imaze igihe kirekire y'ibintu bya Miss Rwanda. Ni saga igiye kumara ibyumweru birenga 2 kuva uwitwa Prince Kid yafungwa. Gutabwa muri yombi kwa Miss Elisa ntago navuga yuko ari ibintu bishobora kuba byahuriranye no kuba wenda Prince Kid nawe afunze. Ngira ngo hari urupapuro rwiriwe rucicikana ku mbuga nkoranyambaga. Miss Elisa yanditse anasinyaho ajya no kwa noteri n'amafaranga rwose arayatanga, ari guhamya yuko ihohoterwa nyine bari gushinja Prince Kid we atari korewe nyine, haba ngo mu gihe cy'amarushanwa ndetse na nyuma y'amarushanwa. Yego. Rero inzego zishinzwe umutekano cyangwa zishinzwe iperereza, urumva aho ngaho reka mvuge ngo arimo kwica iperereza. Ni nacyo ngira ngo bamuhoye kugira ngo afungwe. Hanyuma turaza kwibaza iki kibazo. Uru rupapuro rwagiye hanze ndetse hariho noteri witwa Witonze Nasira. Yego. Ntago turamenya mu by'ukuri ese koko yabarira Dukunda Elisa wanditse uru rupapuro akavuga ano magambo cyangwa se n'uwamuhimbiye. Sandra buriya
ikintu dukwiriye kwirinda ni uguhagarara ku bintu tutazi neza. Gusa uko biri kose ntago nzi yuko umuntu ashobora kuba yahimbira umuntu akajya no kwa noteri, noteri ubwe agatera kashe ye. Kuko noteri aba ari umunyamategeko kandi abaza amategeko icyo avuga. Zira ni impapuro mpimbano. Yego. Uriya munoteri wateyeho iyo kashe yiwe, ngiye ngo hariho kashe zigera kuri 3. Yego, ni 3. Uriya munoteri wateye iriya kashe yiwe nta kuntu yari gutera iyo kashe nyir'ubwite atari uhibereye. Kuko no mu mategeko cyangwa se mu byaha icyo ngicyo cyaba ari icyaha gikomeye cyane noteri ashobora kuba yagira gute yahanirwa. Kuko izo kashe ziriho nize. Tukiraho hari benshi bakomeje bavuga ngo uno munoteri nawe nakurikiranwe cyangwa se nafungwe. Nawe ni kubyumva? Mbo byanga bikunda iri perereza araza kuza kurizamo. Ati kubera iki? Niba inzandiko zasohotse zigasohoka bigaragara yuko ari we wasinyeho, uko byagenda kose baraza kuza kumubaza ngo ese ibi bintu niwe wabisinye? Elisa naramuka nyine atemeje yuko birabura butumwa ari ubwe, baramubaza ikintu cyatumye asinya ibintu nyir'ubwite atahibereye. Ku itegeko rigenga abanoteri niba n'urugero ari amasezerano njye nawe tuguze inzu, tugomba kuyafata ayo masezerano. Ayo masezerano tugomba kuyafata tukajyana kwa noteri twembi turi kumwe. Noteri akagera gute akayasinyaho twese duhari n'indangamuntu zanyu. Twese tudahari noteri ntabwo yemerewe gusinya, kuko ntabazi ngo niba agiye gusinya urupapuro yuko wenda Sandra twaguze ikibanza nkamuhereza 500, ntabwo bazi ngo ayo mafaranga Sandra yayakiriye. Niyo mpamvu rero noteri nawe uko byagenda kose iri perereza araza kuza kurizamo, kandi inyuma yo kurizamo gukurikiranwa ashobora gukurikiranwa akabazwa nk'umutangabuhamya cyangwa se nk'umuntu biriya bintu byagaragaye yuko ari we wageze gute wabisinye. Ariko mpamya nashidikanya yuko igihe Elisa ari we wanditse ruriya rupapuro noteri nta kindi cyaha yaba ashinjwa, kuko we yaba yanotifiye ibintu nyir'ubwite ahibereye. Yego. Hanyuma RIB yatangaje amakuru ko no mu minsi yatawe muri yombi. Yego. Ndetse ariko bigaragara nk'uko twasomye ririya tangazo ryagiye hanze ko hari bamwe yagiye aba yafasha kubabwira ati muze kwa noteri namwe muvuge ko Prince Kid arengana. Icyo kintu waracyumva gute kuba umuntu yaba yarahohotewe ariko uyu munsi Elisa akamubwira ngo ngwino ubeshye gutya, ndetse n'uwo muntu akaba yagikora? Sandra, tugarutse inyuma gatoya ni ibivuga ariko nta bimenyetso tubifitiye. Bamwe baravuga ngo Prince Kid ngo kwa Elisa ngo yari yarafashe irembo, ngo yari atwite inda ye, ngo yamufataga nk'umugore wiwe. Abandi bakavuga bati yari fiancé we, uko turi kubyumva. So rero kimwe mu bintu umuntu ashobora kwibazaho, yakwibaza se koko niba ibyo bintu ariko bimeze akaba yatawe muri yombi, what's next? Mama we ngire ngo mama we yakimara gutabwa muri yombi, mama we yahise ajya muri media ajya gutabariza Madame Jeannette Kagame. Ajya kuvuga ati rwose mumbabarire umwana wanjye yafashwe avuye gusenga ararengana iki n'iki. Ariko se ibyo ntacyo byatanga imbere y'ubutabera. So rero icyo ndimo kubona ngewe cyangwa icyo ndimo kuvuga muri aka kanya niba koko yari fiancé wa Prince Kid, bakaba ndetse ngo bari baranafashe n'irembo nk'uko nyine ubukwe buri mu kwa 8. Ubukwe ngo buri mu kwa 8. Nta makuru twagiye twumva. Prince Kid akaba yageze gute yatuye muri yombi, kandi koko Elisa akaba yaratwite ariko mama we yahakanye yuko adatwite. Nigeze kubona ahantu kare kuri WhatsApp barimo gutebya bari kuvuga ngo ubu ngubu tuvugana ngo ikintu cyitwa ngo Rwanda Friends Collaborator ngo igiye gupima ngo abamisi bose banyuze muri Miss Rwanda. Nkibaza barabapima se babone igihe basambanyirijwe. Nyine abantu bavuga ibintu byinshi bitandukanye bitewe nyine n'ibintu biba birimo kugenda bigira gute n'ibintu biba biri kugenda bivuga. Gusa nanone igihe hari cyo ni kimwe umuntu yakwibaza se koko nibyo Prince Kid ashobora kuba yarasambanyije abamisi bose bagiye baba ba Miss Rwanda. Ngo twahita tugira kandi kibazo k'amatsiko ngo byaba bivuze yuko nta mu minsi twaba dufite w'isugi, nibyo? Ubwo bamwe muri bo ngewe umunsi sinavuga ngo bose niba bavuga yuko nyine ibyaha aregwa ubundi yego ni ugusambanya cyangwa se gukorera icyaha cy'imibonano mpuzabitsina ku gahato witwaje icyo uri cyo ku bakobwa bagiye bitabira Miss Rwanda mu bihe byagiye bijya gute byagiye bitandukana. So bivuze ngo niba bishoboka yuko kugira ngo ubone ikamba
kuri ubu ngubu wenda n'urugero nabishoboka yuko kujya abona ikamba ari ukuba baryamanye na Prince Kid ngo byaba bivuze yuko nyine abakobwa bose bagiye bitabira Miss Rwanda bakayitwara ari uko byagenze. Hari abagiye bajya kuri ngere ngo irasaga ikimara kuza, hari abakobwa benshi bagiye bashiruka ubwo batangira kuvuga ba Kariza Amanda, ba Naomi, ba Megan, benshi bagiye bajya kuri Twitter none batangira kujya gute kuvuga ati ibintu twari twarabicecetse ariko none igihe kirageze ngo tuvuge. Bamwe batangira kuvuga ngo barinda batanga ubuhamya bagire gute, ariko nyine ukwibaza ese n'iki cyari cyaratumye bagira gute baceceka ubundi imbere batavuga. Ukibaza kubera iki ibintu bibaye kuri uno munsi Miss Muheto abaye Miss, abandi bakagaruka ku kindi kintu ngo Mutesi Jolly ngo buriya ngo reka mvuge ngo afite trauma ngo kujyana watware Miss Rwanda ngo nuko nguko byagenze ngo nacyo gituma nyine yumva atazanashaka n'umugabo. Umuntu akibaza ese niba Jolly yarabaye Miss Rwanda 2016 kugeza kuri uno munsi wa none ibyo bintu, kuko no kuri social media abantu bari kuvuga ngo Miss Jolly ngo ibintu birimo ngo byose yarabizi ngo nayo ngo azanye Miss Muheto ngo muri Miss Rwanda ngo kugira ngo bazafate Prince Kid. Why not ibyo bintu yabibitse guhera 2016 akaba bigariye muri 2022? Cyo nacyo ni ikibazo gikomeye. Ese kubera icyo atabivuze mbere kugira niba ko yarakoreye iryo hohoterwa kugira ngo hatagira n'abandi bantu bahohoterwa nkuko yahohotewe, cyari ikibazo gikomeye. So rero ikintu ndimo kubona kuri ino case yo gufatwa kwa Elisa nyine niba yafashwe, RIB yatangaje yuko yafashwe nyine kugira ngo adakomeza kujya gute kubangamira iperereza cyangwa se kuryica, nkuko nyine nirabaruwa yasohotse ivuga yuko nyine yararimo kujya gute. Ubwo urumva n'ibyo ngibyo byagiye bivugwa ngo yagiye abwira abandi ba Miss hose ngo baze bandike ngo bajye kwa notaire ngo bavuge ngo gukikana gutya. So rero niba yafashwe koko ari icyo ngicyo arimo gushinjwa, niba arimo kurengana nkuko mama barimo kubivuga, byanga byakunda zarenganurwa. Hanyuma ari wavuze ngo ngiyewe nshimiye uyu mukobwa kuba yarafashe icyemezo cyo kuba atakima amatwi uwamuhaye amata. Ngo w'icyo kintu urabona ko byari umwanya mwiza koko nibi bivugwa ko Miss Elisa akundana na Prince Kid ko yajya uyu munsi mu kuba yakicipereza kugira ngo wa mukunzi we abumwere. Ese ubundi byari kumworohera ko iperereza yaryica? Ubundi uko biri kose ntago byamworohera ko iperereza ryica. Ati gute niba Miss Iradukunda Elisa ari we wenda kugeza ubu ngubu ushobora kuba yidekaraye akavuga yuko arimo nyine bamubeshyera, reka tuvuge ngo yarari no gushyira abandi mu politike yo kugira ngo bagire gute bavuge yuko bagira gute babeshyira Prince Kid, ariko ibyo ngibyo ntago bikuraho yuko mbere yuko afatwa hari ibimenyetso byerekanaga yuko kuko ibyo bintu yabikoze. Kuko ntago RIB ntago RIB yakwifata ngo ifate umuntu idafite ibimenyetso, ntibishoboka. Ari nk'igihe umuntu wenda ajya ahura na case akaba yahamagarwa na RIB wenda akagera nk'umutanga buhamya cyangwa bamureze, iyo ugiye ukisobanura neza barakurekura ukigendera kuko baba batari babona ibimenyetso, ariko iyo babonye ibimenyetso baragufata aho waba uri hose. So rero ntago iki ngiki cyari cyo gihe kiza kugira ngo Elisa ajye kwitura Prince Kid wamuhaye amata, kuko niba yaramuhaye amata nyine yamuhaye 2017 birarangira nyine. Nabonye mu itangazo yavuze ngo yarahembwe ngo n'ibihembo byose yarakeneye ngo yageze gute yabibonye. Niba koko yarabibonye ntago cyari cyo gihe kiza cyo kugaragariza Prince Kid yuko yageze gute, yuko amata yamuhaye yakakwiye kuyamwitura muri aka kanya, kuko ntago ijwi rye we wenyine nta kintu ryamara imbere butabera. Ashobora urumva ba Miss bose bo bagiye baza bose kuva igihe Rwanda Inspiration Backup yafatiraga Miss Rwanda, byanga bikunda bose bazakorerwaho iperereza. Yego sibyo? Namara gukorerwaho iperereza bose babazwe, ibyo babajijwe babihuze n'ibimenyetso bafite, nibamara kubihuza n'ibimenyetso bafite bafata umwanzuro ku kirego cya Kid. Kuko ubu ngubu ngire ngo dosiye yashyikirijwe ubutabera nibwo burimo gukurikirana ikirego cye. Yego. Hanyuma hari uwanditse ngo kuri Twitter ya Iradukunda Elisa ndakeka akabonye yarwaniye umugabo we ahimba ibyangombwa kugira ngo umugabo we afungurwe, yega arafunzwe kubera kubangamira investigation, but abagore nkawe niwe wenyine wari usigaye ku isi, abandi barapfuye. Umuntu uri iruhande rwa Iradukunda amubwire ko Kemnik amukunda cyane. Urinde wiyemera. Urinde wiyemera ya Kemnik
urumva nyine koko exactly kugira ngo ubone umugore cyangwa se umukobwa ubu reka tuvuge yuko ubu ngubu bari aba boyfriend n'aba girlfriend kugira ngo abafiance nyine bari abafiance ariko burya iyo utari watanga inkwano ngo iyo utari wagiye iyo utari wafata umuntu ngo mujyane mu rugo n'ubundi ubukwe buba bushobora gupfa isaha iyo ari yo yose n'ubundi abakirisheri wawe so rero niba bari abafiance kugira ngo ubone umufiance wenda ushobora kuba wafata umwanzuro akajya kurwanira ishyaka nk'uko nguko byo ntabwo ari ibintu byoroshye reka wenda two guhamanya na Kemnick yuko just Elisa ari usigaye wenyine barahari abagore benshi barwaniraga baba amashyaka ariko ndongera kugaruka kuri cya kintu ntabwo iki cyari cyo gihe cyiza cyo kuba Iradukunda Elisa yarwanira umugabo we ishyaka kuko icyambere ubutabera buri gukora iperereza ryabwo kugira ngo ubone ibimenyetso byuzuye hanyuma ibimenyetso nimara gukusanywa Kid ajya imbere y'urukiko aburane ashake n'umwavoka muburanire icyo ni kimwe icya kabiri Elisa nawe ari mu batangabuhamya bagomba kuzatanga ubuhamya bw'uko ibyo bintu byagenze ntabwo yarindiriye ngo agende azarindire mu rukiko bamuhamagare nk'umutangabuhamya ahubwo yahise agira gute yahise yitangira ubuhamya hakiri kare icya gatatu hari twita space twigeze gukora Miss Mutesi Joro yirimo yari yanahositindwe n'uwo mutipe witwa Kemnick Mutesi Joro ariko icyo gihe ikintu yavuze yatanze nyine ubusobanuro avuga hari hashize iminsi nk'ibiri ira kesi ya Kid Bayi atanga ubusobanuro aravuga ati njyewe niba ubutabera bwamufashe ntibugende bumuryoze niba hari ibyo yakoze abikore ariko njyewe ku ruhande rwanjye ubu ndi umutangabuhamya nta kintu nemerewe kuvuga kijyanye n'ino kesi ati cyane ko nshobora nanjye kuba nagira gute nakurikiranwa cyangwa se nkaba umutangabuhamya aratuza arabyoha kuko urabizi yabaye ni umujaji muri Miss Rwanda cyangwa bikunda ashobora kuba yakurikiranwa nk'umufatanyacyaha cyangwa se agahamagarwa nk'umutangabuhamya urumva rero uko byagenda kose uko biri kose ari Mutesi Joro n'abandi ba Miss bose kugeza ubu ngubu bari suspend barakekwa kandi ko bashobora kuba barabaye abafatanyacyaha kuko niba barabaye Miss Rwanda 2017 kesi kabigara 2022 wenda bikaba bivugwa yuko na 2017 ibyo bintu byabayeho cyangwa 2018 cyangwa 2021 ibyo bintu byabayeho bivuze ngo nawe ushobora kugaruka uri mu bafatanyacyaha cyane rwose kuko niba ibyo bintu byaragukorewe ugahabwa ikamba udakwiriye sorry gato tukiri ku kantu k'ikamba benshi nagiye mbona ndetse bari mu babyeyi bavuga bati ibi bintu nimba koko ari byo baba Miss byarababayeho umuntu wese wahawe ikamba muri past uyu munsi niyamburwe bya bihembo yahawe yakoroha none se reka nkubaze Sandra ngo umuntu bahaye imodoka niba yaranayigurishe tuvuga bahaye imodoka 2016 ubu ngo baracyayifite hoya nibyo hari abatakiyifite niba yarahaye ikamba agahembwa ku mwaka ku kwezi agahembwa 800 yego ubu ngo bayo mafaranga waya mwaka yayatanga ese niba yarabaye Miss hakagira sari mubwira ngo tuzakujyana muri sari umwaka wose hakagira company wenda icuruza amavuta bakamubwira imodoka yose tuzayiha amavuta umwaka wose kugeza ikamba ryawe igihe cyaryo rigeze ukagira gute ukaritanga ibyo bintu byose yabisubiza se amafaranga akayabona ntibishoboka kuko ushobora gusanga bije ya Miss Rwanda mu mwaka umwe amara ari Miss Rwanda ushobora gusanga ishobora no guhagarara muri miliyoni 100 zirenga ukurikije ibintu bimutakaraho amafaranga ntago aya mwaka ngo yabone nubwo yaba ari billionaire ntago byashoboka icyo bashobora kuba bavuga ngambo urabona wenda nk'igikomangoma abizi neza yuko mu bintu by'ubwami igikomangoma kigeze gute gikoze ibyaha cyakigakora ibintu bidakwiriye baragica nyine bakacyambura ikamba ikishoboka nuko bavuga ngo Miss guhera kuri uyu n'uyu tubambuye amakamba yabo ntago bakibarirwa muri Miss Rwanda ariko kuvuga ngo ibihembo bahawe ibyo byatakajweho ntago byo byagaruka ngo bishoboke yego hanyuma kuri uyu munsi nkuko byatangajwe Miss yabayihagaritswe mu gihe iperereza itararangira vuga ngo mu gihe kitazwe kuko nibavuze ngo turayihagaritse ngo uyu mwaka utaha nizaba yego
ubona byari byo byiza cyane ko byasabwe na benshi yaba abasesenguzi yaba bamwe mu babyeyi ndetse ba Miss bamwe na bamwe bagiye bavuga ati irushanwa nimba koko abana bacu baratwaye amakamba ari uko byagenze ati twaba turi mu kangarateta ababyeyi cyangwa se ryari guhabwa bamwe bavuga ati rihabwe runaka ati muheta ryakwe rihabwe uyu nguyu oya irushanwa muri rusange ubundi abagore bari bo bariyobora ahantu reka nkwereke Sandra ahantu ngenda ndabona amakosa ku mpande zitandukanye uruhande rwa mbere mbonaho amakosa ndabona amakosa kuri Minisiteri y'Umuco na Siporo kuko niyo ifite mu nshingano iri rushanwa rya Miss Rwanda ni nayo irihereza abagize gute abantu bagomba kuritegura biri kuvuga yuko na kontra Rwanda Inspiration Backup yari ifitanye na Minisiteri yarangiye nyine bagakomeza gukora n'ubundi aho ngaho hari ikosa rimeze gute kuba baratanze ibintu bakabyegurira bikorera ntibagomeze gukora follow up y'uburyo cy'ibyo bintu bitegurwa uburyo cy'ibyo bintu bigendamo sibyo bakoze ikosa kuko bakagombye kuba barakomeje gukurikirana ngo Miss Rwanda itegurwa gute bimeze gute nyine buri kantu kose bakakagiramo uruhare ariko barabifashe babihereza bikorera barakomeza bari bo bagira gute babyikurikiranira bo bwabo ikindi Rwanda Inspiration Backup nubwo Prince Kid kugeza ubu ngubu ari we wari uyihagarariye cyangwa ari we muyobozi wayo mukuru ariko ni kampani nini kandi ikomeye bivuze ngo ifite abayobozi bageze gute bagiye batandukanye kugeza kuri uyu munsi tuvuge wenda n'urugero hageze nk'umuntu runaka ufite kampani wenda tuvuge n'urugero nk'umuyobozi wenda n'urugero wa kampani runaka aramutse agize ikibazo cyangwa bikunda haba hari umwungirije agomba guhita akomeza kujya gute kumukorera yapfa yafungwa byagenda gute iki kibazo cyose yahura nacyo abamwungirije nyine bakomeza kuraninga nyine n'ubundi za nshingano yagize gute yaratuwagira gute akora kugeza ubu ngubu niba Prince Kid yafunzwe irushanwa rikaba ryahagaze byanga byakunda irushanwa niriramuka rigarutse rizagaruka mu yandi matwara amashyashya squate rizaba riri gutegurwa na Minisiteri y'Umuco na Siporo cyangwa se rizaba rifitwe mu nshingano n'abandi bantu batandukanye byanga bikunda n'abangaba bari barifite kuko biragaragara yuko abari barifite uburyo bariteguragamo n'uburyo baritangaga bitanyuze mu mucyo cyase mu mategeko byanga bikunda nibaramuka bavuze ngo Miss Rwanda irakomeje izahabwa abandi bantu cyangwa se leta ubwayo abari ikora follow up yaryo yego hanyuma ni cyo kintu nenga abamisi bamwe na bamwe icyo uwo mutego bashobora kuba barawuguyemo ndetse mu kanya ndaza gutanga urugero rumwe dukurikije ku makuru Ribe yatanze ikintu nenga ku bamisi bashobora kuba baraguye muri uwo mutego Sandra ngire ngo saga za Miss Rwanda zatangiye kera cyane bavuga ngo abantu bahabwa amakamba batayakwiriye ni benshi cyane bagiye bavuga kuri icyo kintu bamwe abenshi bavugaga yuko Miss Rwanda itwarwa n'umwana ufite umuryango ukize bagatanga ruswa y'amafaranga nubwo ibyo bintu nta proof byari bigeze gute byari bifite none kugeza ubu ngubu ruswa ikamenyekana yuko Miss Mutesi Jolly nawe ashobora kuba yarakorewe iryo hohoterwa rishingiye ku gitsina 100% Miss Jolly nawe yafungwa eske ino Miss Rwanda niba koko abantu bayijyagamo kuko ndi kumva ngo no kujya muri boot camp rega ngo no kugira ngo umuntu ajye muri boot camp buriya ngo hari icyo bisaba nta gupfa gutorana so rero ikintu ndi kunenga ku bakobwa niba koko ngewe mbaye Miss Rwanda 2015 wenda n'urugero nkagira ikibazo mpura nacyo kandi nzi neza yuko hari n'abandi bakobwa twari turi kumwe bahuye n'icyo kibazo nkaceceka nkatuza nkabyihorera 2016 2017 bikabuko nkuko mbizi neza noneho byongeyeho kanagaruka noneho muri ntuza mu bantu bategura rya rushanwa nkagarukamo nk'umuntu nyine ugeze gutegura irushanwa nkaba mbizi ibibazo bibamo nkakomeza nkareka barumuna banje bagakomeza kuza kwishora muri uwo mutego ni ikibazo gikomeye cyane ntabwo ibyo bintu byagakwiriye rwose abenama abantu bose babaye abamisi ndabanenga cyane kandi mbabwira yuko ibintu bakoze atari byo bakabaye baragaragaje ikibazo hakiri kare niba koko ari byo byaratangiye kuva igihe Rwanda Inspiration Backup yafatiraga Miss Rwanda bakabaye baragaragaje ikibazo aho cyari kiri hakiri kare kikagira gute kigakurikiranwa kigakemuka apana kukigaragaza muri uno mwaka wa 2022 Miss Muheto atwaye kamba atari yanahabwa ibyo yemerewe byose kuko manya nashidikanya yuko kimwe mu bintu byatumye wenda Ribu yinjira muri iki kibazo cyane ikajyamo in deep
ni uko bimwe mu bihembo cyangwa se bimwe mu bintu Miss Muheto yari yemerewe ntabwo byinshi yigeze abihabwa. Hari imodoka ntarayihabwa, ubwo hari n'ibindi. Yego. Hanyuma twabonye ku makuru ko hari umumisi umwe wagiye guhura na Prince Kid akamubwira ati reka duhurire ku kazi aho Miss Rwanda ikorera. Hanyuma undi aramubwira uti ngwino mu rugo i Kanombe, ndetse ati yamuhaye ji irimo nk'ayindi ndimbati yahaye ntuza se. Nk'ayindi ndimbati yahaye Firdausi. Twiseka birababaje, twiseka. Navuga ngo ino ishu irakomeye. Irakomeye cyane. Tunyuzamo tugaseka. Ubwo yamuhaye ya nzoga yitwa Marura isa na Fanta. Oya, we yari ji yavanzemo I think so inzoga. Yego. Hanyuma umwana nganyweye yumva birasharira. Birarura. Hanyuma ikintu cyo yakoze ngo yarezanye urumogi. Ngira ngo wabibonye. Arangije amuga ati kururaho. Undi nawe yakurura atatakaza ubwenge, arangije arasambana. Bamwe bavuze ati se ni gute kubundi umuntu wari kuzaba nka Miss cyangwa se mu babihataniraga wajya ubundi kureba umuntu utegura irushanwa mu rugo iwe. Mu rugo. Cyangwa se gute wemeye ikibazo gikomeye Sandra. Gute ngiye nshobora kuguhamagara wenda hari gahunda dufitanye ijyanye n'akazi. Kakubwira ngo nsange mu rugo wowe ukaza. Ubujya hehe? Ni ikibazo gikomeye cyane. Aho ngaho ngiye nshobora wenda icyaha gikumirwa mbere yuko kiba, sibyo? Uwo nguwo yakagombye uwo minsi yakagombye kuba yarafashe umwanzuro akanga kujya kumureba mu rugo iwe, kuko byanga byakunda kugenda ukajya mu rugo rw'umuhungu uri umukobwa ubizi neza yuko ugiye kureba umuhungu muri babiri, sinzi icyo ugenda witeza aho ngaho. Ntabwo ibyo bintu byari bikwiriye yuko yari gufata umwanzuro akajya kumureba mu rugo kandi agiye kumubaza ku bintu bijyanye n'irushanwa arimo gupiganwa. Ko nawe reka mvuge ngo yaragiye gutanga ruswa. Hanyuma undi yaramubwiye abonye ibyakomeye ati nzaguha ikamba. Ntiyarimo. Ntago tuzi nimba koko ryakambara rihawe ya Happiness arayitanze ikamba karibona cyangwa se uno munsi ntago yamentioninzwe, ntago bamentioninze ngo ni Miss runaka, cyangwa se ntago tuzi nimba ari muri baba Miss bamwe na bamwe bagiye babona amakamba. Aho ngaho impamvu batamentioninze ngo ni Miss runaka, icyambere nanone bari kuba bari kwica iperereza. Kuko iyo bavuga ngo ni wenda n'urugero ni Miss Naomi, ni Miss Megan, aho ngaho bari kuba bari kwica iperereza. Ntago ni nka biriya nyine byabaye uyu munsi bigatuma Elisa afungwa. Bari kuba bari kwica iperereza, ntago ibyo. Kuko ndibuka neza ino saga ikiza, hari bamwe mu ba Miss bari bemeye kuza muri space kuri Twitter bagatanga ubuhamya. Bakavuga ngo ibintu byagenze gutya na gutya, bimeze gutya na gutya, ngiye byagenze gutya na gutya. Ariko space mu gihe yakabaye nka 2:30 mu masaa moya batangira kwandikira bari gutegura space, barababwira ngo iwacu batubujije ngo twaturi kwica iperereza. Yes, nibyo. Ngo tujya kuvuga ibintu wakavugiye mu rukiko kajya kubivuga kuri Twitter. That is not professional. Ntabwo ibyo biri professional. Wakagombye gutegereza igihe cy'urukiko kikagera ukazaza gutanga ubuhamya. Yego. Hanyuma uyu munsi benshi bavuze ndetse banasabye n'ibidashoboka n'ibitabaho, ati rwose Elisa ni umukobwa w'intwari, ati rwose uriya musore nubwo yakoze biriya yaramuhemukiye, ahubwo nagende rwose babe bamufunga na sheri. Nyine hari abari kuzanamo navuga ngo blague muri ino minsi ikintu bita Twitter kiri mu kazi. Nagiye mbona ngo nukuri ngo yemeye nawe ngo kuba yajya muri gereza kugira ngo abe yasanga ngo fiance we, kandi mu by'ukuri tuzi ko aho abakobwa bafungirwa so abagabo bafungirwa. Ntabwo ibyo bishoboka Sandra, nubwo haba ari muri kasho ntabwo abagabo bafungirwa hamwe n'abakobwa. Kuri nyine umuntu aba agifatwa ako kanya arimo gukorerwa dosiye kujya yoherejwe mu bucamanza, ntabwo n'undi bafunganwa. So rero icyakoza mwakoze icyaha wowe n'umugabo wawe, birashoboka cyane yuko ko muri gereza haba uburenganzira bw'umuntu. Birashoboka cyane yuko mwasaba mugafungirwa hamwe. Uri umugore n'umugabo mwarasezeranye ariko ibyo birashoboka. Birashoboka cyane yuko mwasaba mugafungirwa hamwe rwose pe, kuko muri gereza hari n'uburyo bubaho umugabo akaba yasura umugore wiwe. Mbizi cyane hanze, ntabwo mu Rwanda mbifite experience.
hanze iyo umugabo asuye umugore we barasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko babahereza n'icyumba bakagira ibyo bakora nk'umugore n'umugabo hanyuma nyine mwabisoza ugataha umugore agataha umugabo akaguma muri gereza. So rero ntabwo ibyo bintu bari gusaba ntabwo bishoboka nyine reka tuvuge ngo ni kwa kundi umuntu nyine ashobora kuba yakenda agatebya kuri nuza abatipi baragenda ibyo bintu bakabivuga barangiza bakanamenshoninga abantu bireba usanga bahise bakotinga ribu bagakotinga polisi bagakotinga bashinzwe imfungwa n'abagororwa bagakotinga minisiteri y'umuco na siporo bagakotinga local government nyine ugasanga bakotinze abantu bose bigize gute bireba kugira ngo nyine baze barebe icyo kintu kandi barabireba usanga nyine banabirebye koko hako rimwe na rimwe nyine iyo ikibazo wabaje nta sense gifite ntago bashobora no kugusubiza. Ariko inzego zo mu Rwanda zisigaye zikora profession iyo ufite ikibazo ukagikira kuri Twitter warangiza ugakotinga wenda n'urugero niba ari ribu bireba ribu iraza muri comment ikagusubiza nta kibazo. Ubwo se urumva niba bataginze nk'ibyo urumva ribu yazikavuga iki nta kintu yavuga na kimwe ntacyo rwose ni ibintu biri no sense ibyo ngibyo kuko ni nka kwa kundi ushobora kuvuga ngo ugiye gushyira ikiro cy'isukari mu nyanja hanyuma unywa icyayi. Hanyuma uyu munsi hari benshi bagiye navuga ngo bavuga bati Miss Jolly nawe agomba gukurikiranwa ati kuko nakuntu ko ibi bintu yaba atabizi nawe ni kubyumva ndamutse mvuze ngo niko mbyumva nabangiye kwifatanya nabo kandi nta bimenyetso mfite bihamya yuko Miss Jolly ari muri ibyo bintu gusa nta kuntu wambwira yuko hashobora gushira imyaka irenga ngire ngo hari 6 uri Miss Rwanda kuko niba ibyo bintu hari aho nuriye nabyo iyo myaka igashira ubizi neza yuko abantu bose bitabira irushanwa bari umuntu wawe bose bigenda uko nguko ugaceceka byanga bikunda ibyo bintu biramutse bibaye ari byo bikamenyekana yuko Miss Mutesi Jolly nawe ashobora kuba yarakorewe iryo hohoterwa rishingiye ku gitsina 100% Miss Jolly nawe yafungwa kandi agakurikiranwa icyaha cya mbere yashinjwa ni ukuba umufatanyacyaha no guhishira umunyabyaha ibyo nibyo byaha yashinjwa. Yego ibintu birakomeye cyane benshi bari kuvuga bati inosagari n'abandi bari buyigenderemo hari n'abandi bari bufungwe hari terimi ikunda gukoreshwa cyane ngo ibifi binini ngo iki birashoboka cyane ko hari n'abantu bakomeye mu nzego za leta bari muri no case birashoboka cyane ko hari abantu bakomeye mu baterankunga ba Miss Rwanda bari muri no case hari abantu bagiye bavuga ngo Prince Kid ngo yamaraga gusambanya abo ba Miss akaba yabahereza abandi bantu cyase akabajyana no hanze akabatanga no hanze hari amaudio yagiye acicikana nyuma yuko Prince Kid ageze yumwe mu bakobwa bashobora kuba barabaye ibisonga bya Miss cyase bitabire Miss Rwanda ari kuvuga buryo ki ngo Prince Kid yamaraga gusambanya ngo umuntu runaka ngo yamufataga ngo kamupasa ngo abantu ngo bo mu bigo bikomeye ngo za Coach Bank ngo hehe singiye kubirondora byose ariko ibyo bintu koko niba ari byo dufite inzego z'ubutabera zifite ubushobozi buhambaye mu gukurikirana amakese byanga bikunda bazabikurikirana bamenye ngo icyaha nyirizina cyabereye byagenze gute bamenye ngo Prince Kid niba yarabikora gukunguku akongera agaherezo yakangera agaherezo bikururane mpaka bigeze kuri wa muntu wa nyuma niba koko uwo mukobwa yasambanyijwe n'abantu 10 wa muntu wa nyuma uwo mukobwa wamusambanyije nawe bizamugeraho niba Prince Kid atari nawe wamubanzaga wenda akabanzwa n'undi muntu ukomeye kurenzaho na wa muntu bizamugeraho. Yego hanyuma hari abandi bavuze bati ushobora gusanga Miss Elisa ari nk'agatego yaguyemo bikaba ari nk'uwamushutse ariko ari nko kumugira inama asa n'umugambanira ati ese niba fiance wawe kuri uyu munsi yajya muri gereza wamurwanyeho wakoze gutya ariko bikaba ari uburyo bwo gushaka nko kumugambanira ati cyane ko nimba haraje mu majwi ati runaka yaryamanaga na Prince Kid ati nago byumvikana uburyo ki ibyo byose yabyumvishije ariko uno munsi umukobwa akaba yarakimurwanira ishyaka wamugana icyambere koko niba uko biri kuvugwa ari byo niba Elisa iwabo bari barafashe irembo bikaba binavugwa yuko yaratwite uretse yuko nyina yabihakanye ngenda hagarara kuri umubyeyi yagiye kuri social media akagaragaza bikaba binavugwa yuko yaratwite ariko kugeza ubu ngubu ntabwo atwite kuko nyina yabihakanye. Ikintu ngende ndimo kubonamo Prince Kid kuba yari yarafashe irembo
niba ari byo birashoboka cyane yuko biri mu bintu bishobora kuba byatuma noneho wanakurura ukareba ugasanga kuri social media nta muntu n'umwe wiganje kuri social media mu bantu bari gushyirwa mu majwi kuri ibintu bya Miss Rwanda kurenza Miss Elisa. n'amafoto niwe bagiye basa n'amafoto niwe bagiye hagakurikiraho Jori, inyuma ya Jori hagakurikiraho Umuheto. Abo nibo bantu babaye topic kuri ku ma social media kuri icyo kintu. Ugasanga rero ibyo bintu bishobora kuba byanamuterana depression, akaba yanakora n'ibintu atatekereje, cyangwa se koko akaba yanagiriwe inama na bamwe mu bantu b'inshuti ziwe bamubwira ati gute abantu bakomeza kuvuga ibi n'ibi niba koko atari byo wabigaragaje, nyine akabona yuko umwanzuro mwiza wo kuba ubwiza bwo kuba yabigaragaza ari ukwandika urwandiko akajya kwa noteri akavuga yuko ibyo bintu atigeze agira gute abikorerwa. Kandi koko Sandra, uretse kuba wenda ari ibintu wenda dushobora kuba twatindaho, ntago niba umuntu wenda n'urugero yagusambanyije kugira ngo aguhereze ikamba runaka, ntago wajya hara kuri social media ngo uvuge ngo ibyo bintu byabayeho, ntago byashoboka ibyo bintu. Niba hari izindi gahunda mwagiranaga, ntago wajya kuri social media ngo bivuge ibyo bintu, kuko ndamanya nashidikanye yuko binashoboka yuko uru rubanza rwa Prince Kid abatanga buhamya bazajya babazwa mu muhezo. Ntago bishoboka yuko bazahamagara itangazamakuru ngo zize ngo batanga buhamya babazwe, itangazamakuru riri aha ngaha, kuko ntago umwana w'umukobwa yajya imbere ya kamera avuge ngo kugira mpabwe ikamba byagenze gutya na gutya, ntago byashoboka. Yego. Hanyuma iki kintu cyagasize iki mu mutwe w'aba bantu bagomba kumenya ngo kugira ngo mpabwe ikintu nanjye ari ikindi ngomba gutanga, cyane cyane ku bakobwa? Sandra, ku bakobwa biragoranye cyane kuko abakobwa bakunda ubuzima bworoshye. Ntago mbashyize mu majwi, sinanavuze ngo bose, ariko abakobwa benshi bakunda ubuzima bworoshye, ku buryo bajya bavuga ngo na ruswa mu gutanga akazi, ruswa y'igitsina naho irimo kandi nyinshi cyane, ku buryo njye nshobora kuba mfite kampani runaka waza kunyaka akazi, ntakubwira rero urabona hadepoje abantu 100 nkanabakwereka kugira ngo pasinga ubona akazi biragenda gutya na gutya, ukabyemera. Ese muko muri abo bantu 100 wabonyemo abakobwa bangaye? Ese abo bakobwa bose nibo umuntu yarababwiye uko nguko mwese azabaha akazi? Mwanze mutekereze kabiri, wanze utekereze niba umuntu agupromisinze ikintu, why not atagipromisinze abandi? Ese nuramuka umuhaye umugani yo happiness happiness iri mu kazi cyo kora agataho nabategurira ariko trip yitwa happiness izabera Kingfisher. Namwe muzakora ntago ari happiness. Ni ku itariki 28 abantu rwose bashaka kuza bazatujoininge, yitwa Kingfisher happiness trip. Ubwo ibindi rero ntago nibaza kuntu niba umuntu akubwiye ngo mpereza ibingibi nguhereza iki ngiki, kandi ubibona yuko icyo kintu atari wowe wenyine ugikeneye, kandi ubona yuko hari n'abantu muhuje igitsina bakeneye icyo kintu, why not uko yagutinyutse akakubwira ibyo bintu atabibwiye n'undi? Abantu bakomeje gutebya. Hari ahantu muri audio yasohotse bwa mbere Prince Kid yari arimo kuvuga ngo ni ukuri rwose ngo Umuheto ngo ndarahira ngo abavandimwe banjye nibo nsigaranye bonyine nta babyeyi mfite, ngo ndimfubyi pe, ngo ndarahira n'ukuri abavandimwe banjye mbabure guys ngo ndarahira n'ukuri abavandimwe banjye mbabure, ngo nzakurwanira ishyaka, ngo ariko mpe happiness. So rero ntago ese Umuheto niba koko iyo happiness yaranayitanze nubwo tutabizi, kubera iki yumvaga yuko nta bandi bantu Prince Kid yatse happiness kuko Miss Rwanda irimo abakobwa benshi kandi beza? Nyine nanjye ntago mbizi, sinabihagararaho. Sandra icyo kireka sinabihagararaho, reka twemeze ko ntayo yatanze. Iza gutangwa ari amajwi ntago yaragiye hanze. Igihe cyashize ari amajwi acecetse, bari mu biki? Ayahe majwi? Ari amajwi afite iminota 13 n'amasegonda ngerego 12. Hari iminota ijya kurenga nk'ibiri irimo batavuga. Habayemo iki se nyuma yuko Umuheto avuga ngo good night? Ntago tukizi, nta nubwo tunazi ngo ari amajwi ubundi yafashwe nande, sibyo? Twirinde kwinjira mu kazi k'ubutabera. Ari amajwi ntitunazi ngo yanafatwa nk'ikimenyetso imbere y'ubutabera, ibyo ntago tubizi. Ikintu dukwiye kumenya, nari ndimo warumbaje ku kintu ku nama nagira abakobwa, mbere yuko umuntu agupromisinga ibintu akagira ibindi akwaka, banza umenye ngo ese iki kintu ampromisinze ni abantu bangahe ashobora kuba yaragipromisinze.
ese niba atari ngenge na promise nzi iki kintu kandi icyo dushaka twese kikaba ari kimwe nimukorera ibyansabye ese iki kintu arakima cyangwa hari n'abandi ku ruhande yabipromesinze azagihanda reke nde. So abakobwa nubwo mukunda ubuzima bworoshye nubwo muba mwumva yuko ibintu byose mwabigeraho mu buryo bworoshye cyangwa se mu buryo buri hafi yanyu cyane, nabagira inama yuko mukomere ku mutungo wanyu Imana yabahaye. Ni ukuri rwose pe, bawukomereho mukomere ku mutungo wanyu Imana yabahaye. Bajya bavuga n'abagabo nabo babwira afunga amapantaro. Abagabo se erega abagabo hari umuntu wigeze kuvuga ngo abagabo baremwe mu irari. Sandra reka nkubwire, umugabo aho ava akagera hose iyo abonye umukobwa mwiza byanga bikunda aramwifuza. None se ntahari abagabo batakora ibyo mito? Barahari benshi, no kumve ngo barahari benshi badakora ibyo Sandra. Abagabo nibyo bari manyirari sibyo, ariko muri babagabo 100 sibyo, na Bible bivuga ngo hari abantu mu bantu igihumbi harimo batarapfukamiye Bayali. Yego rero nimba uyu munsi sibyo hari abagabo 100 hashobora ari 30 batameze. Icyo ndacyemera cyane. Noneho se babandi wa mubiri wabo wananiye bazaza kubaka happiness bizagenda gute? Nabo nyine niba hari nyine ab'imitima myiza, hari abameze neza batajya bajya muri ibyo ngibyo byo gushurashura, bafite abagore babo kandi babahagije. Niba utajya gushurashura sava, ariko si babandi noneho byananiye nibaramuka baje kuri babakobwa ari baragowe, ariko babakobwa nabo bakwiye kujya gute gushyiramo ubwenge. Niba umuntu aje kugutereta akaza imbere yawe ubona yambaye impeta, akagutereta akagusezera, ukumva nawe gusezeranya yuko muzabana gute? Ugiye kuba urupfu muko baba baragiye imbere y'amategeko n'imbere y'Imana bakarahira ngo tuzatandukanywa n'urupfu. Ese ugiye kuba urupfu? Yes, nibyo ariko Sandra wiseka, kuko niba wemeye kwambarira ubusa imbere y'umugabo ufite umugore kandi ubizi babaye indaya, ntago babaye indaya gusa, babaye ikindi kuko indaya yo nta kazi kayo. Noneho rero abo ngabo babikora hari n'igihe abatari indaya, hari n'igihe nyine just nkuko just umugabo ashobora kugenda akabona umukobwa ahantu runaka akamukunda akamusezeranya urukundo, akamusezeranya ko azanamugira n'umugore wa kabiri, umukobwa akabyemera. Yes, bibaho izo cases zibaho cyane. Reka mbwire meto izo cases zibaho peri, ariko akenshi yazikuri umugabo hari cyangwa gukurikiye runaka. Bigenda gute yazi kuri umugabo? Nukuvuga ngo ashobora kuguhereza ibyo ushaka, ariko nawe akaguprofitaho kimwe mu byo akeneye. Amafaranga. Kuko bivuga ati umuntu nazangira umugabo. Dufite ingero nyinshi, dufite ibintu byinshi tuzi by'abagabo baba bafite ingwe ebyiri, akaryama aho ashatse, akaba yafata inzu y'ibihumbi 200-300 akayikodeshereza umukobwa nyine akayibamo, uwo mukobwa akaba aryoshye. Nibyo tuvuga. Noneho yarangiza igihe yashatse kuruhuka stress, wenda n'urugero n'umugore wanamutera stress, n'abagore namwe mukwiye kujya mwitonda. Hari igihe kugira ngo umugabo aguce nyuma ari umugore ubitera. Icyo uracyemera Sandra? Ntago nyemera. Gute? Kubera icyo utacyemera? Kubera iki ndacyemera? Reka mbwiye meto kereka umugabo utagira ubwenge, ariko nimba iyo stress ihari, why not utakicara uwo mugore mukaganira ibintu bikagenda neza. None se metoboretse gato nimba iryo kosa ribayeho urarikosoza kujya mu ndaya, kujya mu rupfu, wa mugani wawe. Urumva rero aho ngaho hahita habamo ikindi kibazo. Niba uwo mukobwa ko ari ihabara rigireka tuvuga icyo kintu, yego niba ari ihabara, kubera iki wa mugore atamuta burundu ajye kwirya habara rye burundu? Ni happiness nyine ni ryari impamvu atata byanga bikunda, kuko umugabo sindaba umugabo simbizi, ariko kujya umugabo aca umugore w'inyuma hari ibintu aba yabuze mu rugo. Hari nira reka tuvuge nawe ntubizi neza ko nurashaka. Ntago ndashaka simbizi neza, ariko uko byagenda kose, kuko Sandra ntago umugabo yajya guca umugore w'inyuma nta kibazo kiri mu rugo. Ndabeshya? Birashoboka ibyo bintu ntago, kuko byanga bikunda birashoboka cyane yuko ushobora kuba ufitanye, ariko burangiye kimwe mu bintu ngewe nemerana nahagararaho. Nimba n'umugabo ikibazo cyose kizajya kiba mu rugo rwanyu, imbere yuko yagira undi muntu wese ukimenyaho hanze, tugomba kukiganiraho nge n'umugore.
mukicara mukaganira ibintu byose cyangwa se ibibazo byose biba bihari bishirira mu kuganira. baraza kutubwira muri comment baze kuza kutubwira icyo njya numva n'abakuru bavuga nk'umugabo uzi yuko ajya aca umugore w'inyuma aza muri comment yandika tubwire ikintu gituma aca umugore w'inyuma. ikibazo amazina ni yakemera kuyashyira hanze hari uburyo bajya banakoresha amakawunti wenda atagize atariho amazina yabo. icyo nemera ibyo bibaho pe nk'uko bivuze nkurikije uko njye nganira n'abantu bakuru. ariko nanone hari umuntu ipantaro yananiye akabaho ipantaro uzi uwo muntu Sandra uretse gato ngo usubize aho ngaho ndagize kuvuga noneho ugasanga ntasambana na Sandra gusa n'urugero ntanzi ugasanga ajya kwa Julienne ugasanga ajya kwa Kariza ugasanga uretse gatoya igisubizo kimwe aho utari warangiza uwo muntu n'undi mu busore bwe n'undi pantaro iba yaramunaniye nyine nirari twavugaga uretse gatoya noneho rero niba wowe mukobwa uzi yuko umusore mukiri muri fiançailles mwahoraga muryamana sibyo byanga byakunda niba mwararyamana hari n'abandi yaryamanaga nabo muri abo bose ugira amahirwe yo guhitamo wumva yuko ibyo bintu azabireka nimuramuka mubanye gute se ko njye sidapfa hapfa nyirayo wowe mukundana umuca inyuma njyewe se oya ntabwo muca inyuma uretse yuko nta n'uhari ariko njyewe iyo mvuze ngo Sandra njyewe ngo n'ubushize narabikubwiye iyo njyewe mvuze ngo mfite girlfriend aba ari umwe aba ari uwo nguwo ntabwo nshobora kuba navuga ngo ndajya gushurashura wenda ngo nshake n'undi muntu dukundana ku ruhande cyangwa se ngo mvuge ngo uyu nguyu nanyanga nayishakira ahandi gute se nayishakira ahandi nta nubwo njya nyishaka ntabwo uri muzima ariko oya ndi muzima uyishaka ko utari muzima ndi muzima kandi cyane ariko rega biriya ni ibintu bikorerwa mu mutwe ni ibintu bitangirira mu mutwe iyo bije mu mutwe rero ushaka uburyo cy'ubirwanya twatushobora kuzamura isengesho cyangwa se ukumva yuko ibyo bintu nta n'ahantu ushobora kuza kubibona nyine ukituriza kuko Sandra umusore yashatse gusambana yasambana icyo ngicyo cyo turakyemeranyaho ariko ukiro wagenda ukaguraho ugasambana yes birashoboka cyane ariko n'umusore utashatse gusambana weguriye ubuzima bw'Imana ntago yasambana ngo bishoboka ati gute ndabyibuka neza ninjiye mu bintu by'agakiza mbyinjiramo neza cyane 2016 nabwo nabatijwe na mbere yaho suko ntari nkijijwe ariko kuva nakwinjira mu bintu by'agakiza icyaha nzi nakoze gikomeye ni ukunywa inzoga no kwishuri bakampereza ramvuye na sori weekend nariye mu buzima bwanjye kuva natangira ubuzima bw'ishuri ariko nkinjira mu ntuza nkinjira mu gakiza neza nkanabatizwa kimwe mu bintu navuze yuko ntazongera gukora nuko kunywa inzoga kandi kuva icyo gihe sindigera nongera kujya gute kunywa inzoga so nawe rero musore udukurikiye niba uzi neza yuko wenda hari ingeso yakunaniye kandi ukaba wumva yuko ushaka kwegura ubuzima bwawe Imana genda ukizwe nuramuka ukijijwe nzi neza yuko na happiness uzayireka nibyo rwose na happiness uzayireka kuko ati kubera iki kuko iyo ukijijwe ukegurira ubuzima bwawe Imana ukiyemeza guhereza ubuzima bwawe Imana akaba ari y'ubuyoboro byanga byakunda Imana iguhereza mwuka wera Kristo yasize avuze yuko ngo ndagiye ariko simbasize mwenyine mbasigiye umufasha ari wo mwuka wanjye wera so rero mwuka wera Imana nimuguha azagufasha kuba hari ibintu byinshi ureka ingeso za kamere ukagira gute ukazireka ugakomeza kugira gute kugendera mu nzira nziza y'Imana. Amen. Kambona ufashijwe biba bikomeye pe ariko nyine n'ubundi ubutabera bwacu turabwizera ubutabera bwacu turabwizeye uko biri kose esho nundi no comment iranze zari umuntu ukunda kwandika akantu kose kabaye ati nimureba ati ndimbati yaribagiranye none mukanya rwanditse ati ubu bamuri bayaruhutse nese sibyo ubu ngubu tuvugana muri no minsi nk'itatu ishize cyangwa ine bamuriki niwe wari uri kuri social media sibyo abantu bamusabira imbabazi abandi bagira gute bamucira ngiye ngo urabizi neza abamuriki bakimufata ku munsi uwo munsi bwarakeye bwahashyira itangazo hanze asaba imbabazi abanyarwanda ndetse na His Excellency Paul Kagame. Umuturage umwe yagiye muri comment arandika ngo birakwiye kuba barirwa iki niki His Excellency aramureplying aramubwira ati nibyo koko ibyo uvuga bifite ishingiro. Na musaza ndamukunda Sandra
atariko ikibi ni ugusubira ibintu wigeze ugira gute wigeze ukora ukongera ukabikora atariko nanone kubabarirwa ntago bikuraho kujya gute guhanwa biba ari ngombwa nyine akanyafu kaba ari ngombwa hari indi reply nabonye ya Marie Makire ari kuri playinga nanone uwo muturage amubwira ngo oya nago tumujyaho ahubwo kandi nturese ubu turi gukora ikiganiro kuri tuba tugomba kuba bana update ariko nanone ikintu ugomba kumenya social media nyine ntibyacitse ikigezweho nyine nicyo bavuga nuko nyine niba ari kuri Twitter ubungubu nituramuka tugiye kuri Twitter hahano bandika ngo most popular in Rwanda turagenda dusange risa ni uriho cyane rwose nituramuka tugiye kuri Facebook ushobora gufungura Facebook nta na gahunda ufite ugasanga risa ni ubanjeho so rero no kuri Twitter no kuri YouTube ubungubu erizungu yabaye risa so rero niba uramugabo ngo ni Ndimbati yarafunzwe we wenda ariko yavuzwe igihe kirekire Ndimbati na n'ubu hari abakimuvuga nko mu kwezi kumwe cyangwa kumwe n'iminsi Prince Kid araje amazeho ibyumweru 2 bamora icyaraje wamazeho igihe gito y'iminsi 3 cyangwa 4 haje risa ubejo tuzajya kumva twumve haje ikintu none se nta kindi twakora nyine uko bije tugomba kubyakira uko ngo byari ibyo Meto ndagushimiye cyane ndetse nifuje ko tuganira cyane ko ari we muntu nabonye ino post yawe wa mbere kuri uyu munsi ariko urakoze ko watwitabye ntago wabyoroshye kiganiro no kugikora mu ijoro nyine kubera akazi nawe ntago wabyoroshye ariko wemeye kwitabira inshingano zibari nyinshi ubutumire bwacu dusoza wabwira iki abadukurikiye dusoza icyo nabwira abadukurikiye ndavuga mu byiciro nka bingahe icya mbere nabivuzeho ku bakobwa bagerageze kudashakira ibintu mu buryo bwihuse cyangwa se bwa hafi bagerageze bakore hari umufeministe witwa Sylvie Nkunda niwe ukunda kuvuga ngo bakobwa mugerageze mukore muvunike barahara abakobwa bavunitse bakagera kuri success y'ibyo bifuza nko kunyura mu nzira za bugufi ngo mutange ibyo bintu Imana yabahaye kugira ngo mugire ibyo mugira gute mugeraho so rero bakobwa inama nabagira nko kugerageza gutanga umutungo Imana yabahereye ubuntu ngo mutange kugira mugire ibyo mubona mugerageze mukomereho icya kabiri abantu barimo kuvuga ibintu nyine ku ma social media bagerageze amakesi nk'aya bari amakesi akomeye bagerageze bakuremo brage nyinshi amabrage rwose bayareke bagerageze bavuga ibintu biri reality bo kuvuga ibintu biri brage byinshi cyane so nshimira abanyarwanda bakomeje gukurikira Gasaro TV ari abakoze subscribe ari abatarayikora namwe hari ikintu kijya kimbabaza Sandra ugasanga nk'ikiganiro cyageze 500 kandi chano ifite nk'ibihumbi 100 cyangwa 200 byo ntibijya bikubabazaho 500 ni urugero nyine ikiganiro kikajya nk'ibihumbi 500 ugasanga chano ifite nk'ibihumbi 200 wenda n'urugero bya sub niba warebye ikiganiro ukagikunda wakanze kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe ugakanda no kunzogera ikiganiro cyose kije ukazajya uhita ukibona so rero nigeze kubivugaho ndanatumira abantu muri trip dufite yes King Fisher Happiness Trip iri ku itariki 28 z'uku kwezi kwa gatanu ntago ari ibintu bigoranye kugira ngo ubirimo nubwo yitwa Happiness ntago twarebye ku makapo gusa amakapo zazaba hari tuzaba turi kumwe ariko n'abantu bari single nabo turabakeneye ni trip ntabwo ari trip navuga yuko ari trip ya business cyane ahubwo ni trip yo kugaininga friendship kuko singles ni 20 bazishyura harimo kurya kunywa koga transport gutembera mu bwato ndetse no gutembera kuri kiriya kiyaga nyine cya Muhazi hanyuma couples ni 35 so rero abantu muhawe ikaze wakoze cyane kandi rwose mu byumve muzitabire siko bimeze yego Sandra wakoze nawe kuntumye banyura he bashakisha none mushobora kudusanga kuri social media zacu ni The Frame Pictures cyangwa se mukatwandikira kuri WhatsApp cyangwa mukaduhamagara kuri 0788 21 26 11 0788 21 26 11 Happiness Trip wakoze cyane ariko ntibizabe nk'izi Happiness za aya nawe ntago haba byaba bizaba kumanywa nta kurara kurimo
Gasaro TV.